reka mwisigira mukunzi Michelle kumukuru randabagiza ndagukunda reka sheri ndagukunda bebe kumbega wowe kandi sheri sheri turyame turyame urabishaka ndabishaka nukuri ndabishaka nukuri cyane kandi njyewe nukuri kandi sheri reka turyame ntabwo nubone ndabishaka nukuri kwina turyame sheri hangana ndaguha bya bindi ndazi bitanu none bitanu umva bitanu umva bingahe bitanu ibyo byoroshye bitanu rwose kabisa kabisa umva sheri umva biramera neza kabisa cyane sheri wawe sheri ntuca neza kabisa ewa nanjye kangoremo kano karega kari kambangamiye sheri ndabigukumbuye yego sha nanjye nuko ariko mva kubwira uramenya neza aba bantu niba ntabahari oya ntabahari ubu bitangiye kugira ubwoba kuko sheri shasheri barampemukiye n'ukuri cyane nuriramo akarega ahubwo reba inyuma nuriramo ariko mva ndagukumbuye n'ubu kumva washyizeho bitanu oya ni bitanu ahubwo numva mwishimisha nubikora neza ndakongeza yego cyane nuko nahise gukunda umva tugiye kubikora none we akarega kanjye rwose sheri mumeze kuri umva nk'uyu gaso umva wazapfa n'ahubwo ugase ubuhari ayo sheri ukuri mu mwaka sheri none se urabyumva utese bebe umugore nanjye ndagukunda sheri ayiwe sheri sheri ni ukuri uzwumva ako sheri bitanu ayiwe sheri umusubiyumvishije byari biryoshye ese sheri ko wari warambwiye ngo wisubiyeho ukanaba wari wasezeranyije ko none muri buntu icyohereze nkaho numvise n'ubundi ari nka kwa kundi urabeshya oya ni ukuri nta sheri njye numvaga nta kibazo aya hafi ubuze ibyo wansezeranyije niko wabikoze none nakoze iki sheri aya numvise byose ari kimwe ntacyo wahindutseho hafi nta kibazo nyihera ibyo biceri nyine nigenda wowe utangira kunkata ntabwo bitanu nabiguha rero ngo ntabwo wagira oya gute ntabwo nabiguha bitanu ni menshi kumvikana ngo basi hangana nyine ugeze nko mu cyatanu cyatanu sheri ni ukuri nawe ntukamfobye cyatanu sheri se si ugiye kuzaneza n'abandi bantu bajyaga bampa nka bitanu icumi hari abajya babimpa nyine bazabiguha ariko jye ntayo ntabwo urabona ndaguha magana atatu we sheri bacuza serivisa nawe urabizi ko tubasa nta kintu yamara aya ni magana atatu ntabwo byakunda we sheri hangana ugire magana atanu basi sheri urabona ukoze nta na puridasi ukoresheje shasheri nk'ukuntu tubikoze gutya si ubwo niba ntwaye inda nangwa se byibuze unteye inda ubwo wumva cyaba atari ikibazo ngo baza gutwara inda kuri turuwasi muri uku kwezi ntabwo natera inda hafi oya sheri ntabwo narenza magana atatu ihangana aya ntabwo nayarenza magana atatu asheri twishimye wabonye ubushize nguha magana atanu agira ngo n'ubu nayagu hafi kandi sheri ako faremu kwa mugabo habaye iki habaye iki Ngize habaye iki ikibazo ufite ni ikihe cy'ibihumbi bitanu shari naramaze byose bya bitanu ndamenya n'ibikirimo urajya uraruhunza kuriza ubu ntuvanguye narimaye ibitotsi naraye ndyamye amajoro
nasese bwakeye none se ibintu urimo ni ibiki bitanu uri buyahe ninde abo muri midarise basi ntazi ubwo ni ibintu bya bizinesi biba bijemo ntawamenya z'ubundi ntibwakeshe nzabimenya amaherezo ndayaguha wabuze iki se uriya ni umuntu wenda wasanga wenda ari n'amafaranga namugaruzaga umutima ndarasinziye nasakuzaga gusakuza gusa se ihangane basi reka oya bwakeye oya ntabwo reka tubyuke bebe ibyo kujya uhora unsakuriza nzafata umwanzuro ubirara wenyine ndara njyenyine kuko ibi ntabwo nabakunda izi nzozi ntibwakukira buri munsi ndayaguha urabimbwira neza ariko